Nkuba yibereye aho agatura mu ijuru, Gikeli akaba munsi. Gikeli yagenda akagenda asimbuka, Nkuba akibera hejuru agakubita hirya no hino. Umunsi umwe aza gukubita ajya hasi, asanga Gikeli yarubatse, arasakara afite urugo rukomeye. Nkuba abaza Gikeli ati: "Ese Gikeli, ko wubatse utya, wowe usakaza iki? Ubwatsi ubukura hehe? Ubutemesha iki?" Gikeli ati: "Mfite umuhoro wanjye, ngomba gusakara inzu yanjye simvirwe." Nkuba ati: "Nanjye rero ndi umukene, untize uwo muhoro wawe nitemere ubwatsi, njyane ku ijuru njye kwisakarira inzu. Umugore n'abana ntibagira aho bicara." Cyakora Gikeli abyumva vuba, abaza Nkuba ati: "Ese Nkuba, ndaguha umuhoro wanjye, nzawushyikirizwe n'iki, kureba ntagira amaguru?" Nkuba ati: "Nzawuzana vuba." Gikeli ahereza Nkuba umuhoro, aragenda atema ubwatsi. Ariko ubwo Nkuba yatemaga ubwatsi, Gikeli yaribwiraga ati: "Ndabizi Nkuba ni umuntu ugira amahane, kandi ntazongera kugera ino ubwo ashyikiriye umuhoro wanjye." Gikeli aranyaruka yigira mu kiba cy'ubwatsi. Nkuba akubita ubwatsi abugeza mu ijuru, abutura ku kibero cy'inzu iwe. Umugore ati: "Ese noneho ubu bwatsi ubukuye he?" Undi ati: "Wa mugore we ceceka, ibintu mbonye ntibigira uko bisa. Nahuye n'umugabo Gikeli ampereza uyu muhoro, ariko nzareba ka Gikeli na Nkuba. Ntabwo rwose uyu muhoro nzawumusubiza. Reka njye nitemera ubwatsi, nisakarize inzu, ntabwo Gikeli azagera inaha ngaha." Umugore we aramubwira ati: "Nyamara uzaba umuhemukiye cyane." Undi ati: "Reka da, ntabwo namuhemukira." Nkuba akajya aca ubwatsi, arasakara, amererwa neza. Gikeli aranyaruka yitura ku kibero cy'inzu, noneho Nkuba akibwira ko ntabwo ibyo ava noneho Nkuba akibwira ko ibyo avuga Gikeli atabyumva. Gikeli yibera aho ngaho. Iminsi 8 basezeranye igeze, Gikeli aranyaruka ajya mu irembo kwa Nkuba, arakorora: "Yemwe abo kwa Nkuba muraho?" Nkuba ati: "Yeee, nimwumve abo bantu." Ati: "Sinzi umpamagaye." Gikeli arakorora: "Erega ni njye Gikeli, umuhoro wanjye warawutindanye, none nari nje kuwureba." Undi ati: "Koko iminsi ibaye miremire, ariko utaha usubira imuhira, nanone iminsi ni 8 uwa 9 nkakuzanira umuhoro wawe." Gikeli yisubirira mu kibero cy'inzu. Nkuba yibera aho, atarisha ibitoki birashya, barenga. Inzoga imaze gushya, abwira umugaragu we ati: "Genda ujye guca ibihunda, uzane n'urutete, utekere inzoga tugende, nshyire Gikeli umuhoro we ataziyahura." Ubwo Gikeli aramwumva. Umugaragu aragenda azana ibihunda n'urutete, araza atekera inzoga. Uko atekera Gikeli yiterera muri rwa rutete. Noneho umugaragu arikorera. Nkuba arakubita, umugaragu na sebuja bitura ku isi. Umugaragu aragenda atura inzoga mu nzu. Gikeli ava muri rwa rutete ajya ku buriri. Umugaragu asubira ku irembo asanga shebuja. Shebuja ati: "Ese wahamagaye?" Umugaragu ati: "Nahamagaye databuja, ariko nta muntu wanyitabye." Ngo agere ku irembo arongera arahamagara ati: "Yemwe abo kwa Gikeli?" Gikeli ati: "Yeee." Arakorora: "Nta muntu umpamagaye?" Bati: "Arahamagaye, ni Nkuba waje kugutarurira umuhoro." Gikeli abyuka vuba ati: nuko sha, ibitotsi burya ni umwana wundi, nari nsinziriye." Aherako arabyuka ajya mu kirambi, arakorora: "Mbese mwanzaniye inzoga?" Bati: "Twakuzaniye inzoga y'ishimwe, kandi twakuzaniye n'umuhoro wawe." Banywa inzoga, barangije bamubwira imisango yayo. Birangiye Nkuba n'umugaragu we bisubirira mu ijuru. Gikeli asigara iwe n'umuhoro we.
si jye wahera hahera Nkuba na Gikeli.